Muraho bene data shuti z'umusaraba bari hirya no hino kure na hafi abera bose abakunzi b'umusaraba ubuntu bw'Imana n'amahoro bibe muri mwebwe nye niriziki Chantal ndabasuhuza umuja w'Imana wa wundi ugayitse mu maso y'Imana ndabasuhuje muraho yemwe amahoro y'Uwiteka be muri mwe kubw'ibyo rero ndasuhuza abantu beshi bajya bansuhuza nabatabona uburyo bwo kunsuhuza ariko bakumva bafite iryo shyaka mu mitima yabo nukuri ndetse nabantu beshi bambiye ko bari gushaka gukizwa bakava mu byaha abo bose ndabasuhuza harimo abo twagiye tuvugana rwose ndabasuhuje ndabazirikana hari nabari mu bihugu bya kure mwambiye yuko rwose mufashe icyemezo cyo kureka ibibi mugashaka ubwami bw'Imana muraho muraho yemwe ndabasuhuje hari nabandi bene data bampamagara hari mu bitaro kwa muganga ari abarwayi nabo ndabazirikana bene data haba no mu nzu z'imboye hirya no hino ku isi ndabasuhuje ariko akakanya shuti z'umusaraba abera b'Imana abanyotewe no gushaka ubwami bw'Imana nifuje kubasengera nga bageza hiri sengesho ngo Imana y'amahoro yera yo mwijuru ibane namwe muri risengesho uryumva wese libashe kumwumva kandi no kumugirira umumaro reka tuce bugufi tuzamure isengesho nuko aho muri hose muce bugufi dusenge turabazirikana no mwisengesho aho ndashobaye kugera ariko Imana irahagera Imana yera iyice yahirengeye aheraho mwijuru mbere ya byose uhimbazwe ndagushimiye mana y'urukundo n'imbabazi kuko ari we wemeye kwikuraho umwana wa ukunda w'ikinege ukamutangira abanyabyaha kugira ngo uzamwizera wese atazarimbuka ndagushimye wowe uri hejuru y'abakerubi n'abaserafi niweho mana nyakuri yo guhimbazwa n'ibyaremwe inkuba n'imirabyo birakumvira imiyaga n'imiraba bigutinyira biragutinya biguhindira umushyitsi uri mana yubahwa n'ubutaka ibitare by'amabuye iyo bikumvise biriyasa isigi uhindura umushyitsi uri Imana ikomeye iyo uvuze gatoya ijwi ryawe rishwasi birimo iby'umuriro riramburuza impara uri uweru uwo gushimwa uri alfa ukaba omega ndagushimiye aka kanya nzamuye abantu bose imbere y'ubwiza bwawe bafite mutima wo kuguhindukirira bashaka kuva mu byaha bakabura imbaraga zo kubivamo ndabazamuye kubw'amaraso yamenetse igorogota kumusaraba maraso ya Kristo Yesu umwana w'intama w'Imana umwana utagira Yesu utagira inenge utagira icyaha na gake dore mwami Yesu abantu bagufite inyota n'inzara izo ntama ziri kure hirya no hino ndazisengeye mbazanye imbere yawe kugira ngo data wera wo mwijuru abo bantu bose ubigaruriza ubugwaneza ubazane ndakwinginze kubw'amaraso Yesu ababoneke nk'ikimenyetso cy'imbabazi be gucirwa hiteka yaba batinganyi bashaka kubireka indaya bifuza kuva mu bibi abajura abasinza bicanya abamena amaraso y'abandi ndakwinginze babibwira ngo Imana ntiyababarira iri sengesho rimanukire mu mitima bakira imbabazi amaraso Yesu babonekeho bave mu byaha bahunga umujenyi uzatera isi nirimbuka ry'abanyabyaha be kuzacibwa hiteka ndetse n'abanyamoko abarozi nabo turabasengeye kuko hakira amahirwe yo kubabarirwa ibyaha babyihanye nukuri amaraso yawagere no mu barozi mu bapfumu baveyo bave mu byaha be kuzacibwa hiteka mwami w'iteka dukomeje kwingiga ngabatu yagakiza batarahemburwa batarakomera mu buryo bw'umwuka turabazamuye kugira ngo ubamanureho umwuka wera ubamanuremo imbaraga arushaho kubasobanurira indetse iby'ubwira ubwawe no mu ijambo ryawe turabasengeye ngo hirya no hino ubahembuze umwuka ubahembuze ijambo ryawe ubutumwa bwiza bubagereho bashaka ubwami bw'Imana be kwagizwa gusa n'iby'isi bitagira nyirabyo ahubwo birukange basiganirwe gushaka ubwami bw'Imana ndabasengeye ngo bakomeze kuko imisa rimire
abenshi bari gukizwa bagakizirizwa mu maseka abandi bagakizwa bagakizirizwa ahantu habi ariko bayobore kubungeri bazima abashumba bazima abapasteri bazima ubambika imbaraga hirya no hino aho bari ubasuke umwuka wera n'ubwenge kurango bashobore kuyobora uyu mukumbi aho kuriye kuzagera ngweretse abarwayi mwami Yesu aho wicaye mu ijuru mu bitaro byose dore ndahakweretse abaryamye mu ngo abadafite ubushobozi abadafite aho barwarira abacumbitse ndabakweretse uri mu ijuru ry'amahoro uri uwiteka uri Imana ikiza uri Imana itabara uri Imana iruhura barushye ndakwinginze kubwo umutima w'imbabazi umuseko batambikire uri Imana ivuga rimwe byose bikakumvira ijambo ryawe riruta imiti yose abana babantu bakoresha mwisi uvuge rimwe gusa hagira abarwayi basezererwa ababuze ubwishyu bw'ibitaro abo bose basezererwe batahe abagore bagiye kubyara turabasengeye ngukureho imigambi ya satani kureho impfu zitunguranye kubabyeyi n'impinja ubatabarisha ukuboko kwera uri Imana yo gutinywa no guhingirwa umushyitsi ukuboko kwawe kurahambaye uri Imana isatura inyanja igasaduka uri Imana ivuga byose bikubarara niweho Mana rurema abantu niwe utuma batwita ureke babyare ingumbu zibuke nazo zihe kubyara uzihe gutwita kukuri data wa twese wera uri umwamugira neza hirya no hino kwisi wibuka abagore batabyara bakunambyeho abo bose bibuke mwamuwiteka ukore mu nda zabo nguko wibutse Sara ukibuka Hana ibuka ingumba zikutegereje mwami Imana ugira icyo uziremera dukomeje gusenga kwingingira mwami abari kubwirirwa bakaburara kwingingira indushye fubye n'abapfakazi ngo batabarishe neza yawe bapfumba turira igipfusi abatagiraho kubuha bahereze tagira ibyo kurya ubibahereze hereguru wera uruwo gushimwa ingo ziri gusenyuka data wera wo mwijuru yawubakiye umuntu ntirusenyuka injira muri zongo mwana w'intama w'Imana ububakira bo ziri kujegajega ndakwinginze tabara batuye isi tabara bubaha izina ryawe Kristo Yesu rema amashimwe mwami Imana erega n'ukuri n'abasazi nabubakize nabo n'abantu wanyura mu bitaro byose hano kuri iyi si birimo abarwayi b'abasazi ukabahereza ubusima ukabamuraho igicu cy'umwijima ukabamuraho uburetwa bwa satani n'abadayimoni uwite kukabarabira ukabakiza ndagushimiye komeza ubane n'abera bose urubyiruko rwibuke abakobwa ndabasabira ngo bagirire neza ubarinde kugwa mu byaha byose by'ubusambanye n'urukoza soni abakobwa bareme mu mutima muzima w'abari no kwirinda abasore nuko baho umutima wa gitware wo kurwanya icyaha nkuko ba Danieli baguhamije Babuloni n'abasadurakana kana bameshake nkuko Yosefu yaguhamije muri Egiputa sengiye abasore ba Kristo ngo bambike imbaraga kandi abo kubakirwa ububakira ingo nzima bitanyuze mu byaha urakoze Kristo ndagushimiye komeza ubane n'abera bose abaguye Mana bagifite imitima yabo inzira z'igisiyoni atari uko babishakaga ari intege nke bagize ubeguza ubugwaneza bwa babazi zawe zibasanganire yo data wa twese wera wo mwijuru abasubiye inyuma bagarure abari basinziriye ubakangure mu izina rya Yesu Kristo garuke ku itorero ryawe garuke kubera inshuti z'umusaraba abajya mu ijuru ni ukuri buri wese umugaruka hari hose ku isi urakoze kubyumvishije ndagushimiye data wera wo mwijuru ndakubashye cyane kuri kunyumva ndagushimiye ko wemeye kwinginga kumujakazi wawe wimbura mu maro ndizera ndashidikanya kunyumvise urakoze kuri kumwe natwe girira neza abantu bawe abari bugumvira isengesho ibaramire ibagirire neza ibanyure mu matwi rushaho kwinjira mu mitima mu izina rya Yesu Kristo rigira icyo rikora kuri wese cyane cyane abantu batagishoboye no gusenga abageza aho gupfa abo bose batabarwe nawe ndetse n'abashyizweho misiyo yo kwicwa harimo abarozi bagambariye kwica abana abo bantu batabarisha ukuboko kwawe marayika w'Imana tabare abantu bagambaniwe kwicwa ni nk'abajura gutera ingo bakabica abantu bagambaniwe abo bose batabarwe nawe ngahugira neza no mu nzu zimbohe abubaha izina ryawe bakubone cyane cyane nk'abagambaniwe bakabeshyerwa babone ukuboko kwawe ariko nabihaniyemo ibyaha babone ko kwihana ari iby'igiciro cyinshi
utabare kuko uri Imana ariko abafungiwe ibyaha biremereye ubahe kwicuza no kwihana ibyaha byabo bamenye ko Yesu azaza niba bari guhanwa mwisi bagafunga bazirikane ko ni Imana nayo izahana bibatere guhunga akaga kazaza ndagusabye ngo mwamugire neza abantu bose mwami bafite inyota n'inzara bagushaka urakoze kubyumvishije bisabye data waraho mwijuru mwisina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen. Bene data shuti z'umusaraba byari ngombwa ko nisengesho ribageraho nubwo wenda abeshi batabasha kugira kubyumva ariko ni ngombwa ngo hari abantu baduhamagara kubwishi dusengere dusengere ariko byari bikuriye ko nisengesho naho waba uri mu bitaro wumva ko tukuzirikana tutakumvira ubusa niba uri no mu buraya niba uri no mu businzi turakuzirikana kuko uri kiremwa cy'Imana uri umuntu ni ntago ngusengeye ntago turi muri babandi nguzashimire Imana nigukiza ihimbazwe iri mu ijuru iri sengesho uzaryumva rikamugirira umumaro uzahimbaza izina ry'Uwiteka ushimiyera yaremye ubutaka iganika ikirere ndabashimiye abankurikirana mwese nukuri mujya munsuhuza nange ndabasuhuje niko kanya mbonye kandi nukuri abifuza ko tujyana mu ijuru tukafatanya urugamba rwo kurwanya satana aho muri hose n'abadayimoni muzu bucakura bwe mugira amahoro n'umugisha murakoze cyane Niriziki Chantal mwari muri kumwe nawe mugira amahoro muraho yemwe numero de telefone 07 78 71 33 11 07 78 71 11 kiyo nimero yanjye murakoze ntagari impamvu yo kugira ngo njye mbasengera ariko nanone ndabagira inama yuko buri mu Kristo wese umuntu wese wizera Imana Imana irakumva ndabagira inama yo kugira inama kugira Imana ikizere mukayihamagara aho muri hose Uwiteka yiteguye kubumva kuko ni umubyeyi data wa twese murakoze Yesu abaha umugisha amen.